Mbese ni iki? Yewe! Ntabwo ari byo babwiraga muzehe. Ntose ko amazi ganje uri kuganyaka? Oya, tugomba kunywa izifunze chéri, reka kunywa ibintu pe. Aya mazi ni mabi, yagutera giriti. Ngo ni izifunze? Ariko Mana yanjye koko, ubu muzanye ibishogoshogo, ibishimba mubisizeyo, ni murarangije. Ubu se murarya iki? Murarya iki? Murarya iki? Nushaka yanyine wibayure, turarya iki none? Umuntu kubyaka ntawumva ndi kubya ibishimbo n'ibishogoshogo bifite akamaro, ni ibihe si? Ni ibishimbo. Abakire barakimara, niyo mpamvu ngo niba uzayikwemerera ukuntu ngufata neza cyane kuko nkurikije ukuntu ndakikora, kandi ukaba warantigiye n'icyumba cye. Sha, nzakujyana no mu Kinigi, umva, no mu Birunga hose tuzahagera. Amafaranga ntabwo aricyo kibazo, umva, umushoramari yayampaye. Ariko chéri, ubona urukundo gusa uba ufitiye koko? Ni urukundo gusa, umva, nanjye ibyo wankoreye birahagije. Ubizi se ko ngufata neza, mukunzi wanjye? Ariko ufite n'ikiroso kimeze neza cyane pe. Yego rata. Nanjye nicyo nkwemereraga, njye nzakujyana no mu ntuza n'imageragere. Aho ntushaka, noneho tuzajya kujya sho, uzakodesha imodoka yawe, ubundi tujye kujya sho ahandi hanze, dufate n'indege, mukunzi wanjye. Ye, hatugerekeye ko twabona na za zindi hajya babyitaga ngo ikira. Ubu twageze ku mazi. Nyine turabona bya bindi bigendaga mu isamaki. mazi, bya bindi bigendaga mu mazi bagendagamo. Ubwato cyangwa se imeri. Biriya bikoreshwaga ngo na mutira. Moteri, imeri. Ye, babyitaga ngo ni imiri. Imeri. Ariko chéri, woga no kuvuga ku byo ukundana n'umusirimu, ntabwo wumva ko njyewe mvuga. Yitwa imeri. Ntareka tujya kubishaka, urabinyereka, wowe uranabizi. Si ubizi se? Ngenda sirimutse rwose, si ubibona? Ntajya amafaranga karakangarira. Turagenda dushimye no mu rugendo, isi yacu ni ubutaka ndakuramya, ni twebwe, nje ntacyo bihindura. Oh, ni igihe cyo kugenderera, iyo uri mwiza ni wowe dushaka. Ahubwo chéri, iyo tugeze ku mucyaro, reka tumubaze amafaranga yari budutwarire, adutembereze muri iki kiyaga cyiza ndi kubona kimeze neza cyane. Ibintu byo bya bindi bitaga ngo ni ibikihagi. Komera cyane, komera cyane. Komera, komera boss. Amakuru yawe ra? Niko ni mwebwe ntacyo nabwo rero. Yego. Niko. Yego, ni twebwe. Amazi arakaraba intoki amaye. Ko ni kubona umeze nka mayibobo? Agaca inzara yari yarangije. Komera cyane, komera. Yego. Komera cyane. Komera cyane. Mama, mabuja. Muzitse musare? Meze neza. Ngo none se nyine iki cyombo cyawe nangahera? Yamaye, mushaka kujya he? Natwe dufite amahoteli menshi aho wajya, hari amahoteli Amahoro, hari na hoteli rusange abantu nyine bahuriraho rusange. Mushaka kujya ku yero hoteli? Nyine nkaho nk'umuntu ubimenyereye utwara abakire. Iki kintu ni icyo kugenderamo? Oya, ubu nibwo bwato mfite inaha, ubu nibwo bwato original. Ntwaramo abakire, abakerarugendo, abantu nk'abo batandukanye. Nari ndi kwibaza ngo nari ndi kubwira ngo ntabwo mfite amafaranga. Mbese ni iki? Yewe! Ntabwo ari byo babwiraga muzehe. None se muzehe, tagace ndi kubona ubikomeje ra. Mbese ugiyemo nta biciro tuvuganye. Mbese Gashawe rero. Ngo habagaho ngo n'amafaranga. Sha, ukuntu njye waba ameze gusa. God have mercy upon us. Amadolari. Vugana n'umudamu. Wetin be this? Wetin be? Kamera mabuja. Ndakomeye cyane. None se ko numva uri kwivuza cyane, wa musare we? Ntabwo- Icyombo cyawe ko mbona kitameze neza? Nanjye ndi kubona gishaje. Kubera icyo uri kwifuza cyane? Oya, ntabwo, erega natwe turasuraga. Muvuga n'ibiceri Natwe ariko turasuraga. Muvuga n'ibiceri. None se, reka tuvugane ibiciro, ubundi tubireke. Wifuza amafaranga angahe? Cyane ni makeya cyane, ni cinquante gusa, ni cinquante. Chéri, ngaho nyumvira pe, ngo cinquante. Cinquante se? Ni cinquante. Cinquante zarahari. Cinquante. Icyo nkundira Cinquante ababosi. y'igiceri. Ikibazo ntabwo twara tugende. Ninjire tugende. Ninjire. Ntabwo waba ukura. Twagiye. Igira imbere. Igira imbere, genda gendera hano. Igira imbere. Genda genda gutya. Nayo madamu wawe aranyura he? Ngaho muje. Abamabuja mwubaha. Hano yego, neza. Ntabwo ari muri hoteli. Icara. Yicare neza mutari kudakundiye. Yicare neza rwose. Nareka kwicarana na chéri wanjye. Mwicara aho mugeze. Icara, vuga ye gutya. Icara, icara, icara aho ku ntebe, ntabwo aho ku ruhande. Icara aho ku ruhande rwose. Myaka nari imaze nkafata ku mafaranga yampaye. Niko. Mwari muri aho ariko? Twari turi aho. Yampaye. Icara, icara rero. Ubundi nari nakubwiye ko n'ahandi hatari aha tuzahagera. Oya, tugomba kuhagera. Urabona ni ku mazi meza cyane. Yego. Nuko dore ahantu heza we. Nuko bakigiraga nanjye Ariko wowe wishuye. Iyo hoteli nziza ni iyi. Hoteli, hari hoteli yitwa Amahoro. Hoteli Amahoro, inyenyeri 15. Ng'amakoro. Ni hoteli Amahoro. Ngo ni ngwiki? Ni hoteli Amahoro, ariko ntabwo ujya wumva. Haba harimo n'intebe z'imVIP. z'imVIP rwose, zimeze neza, z'abantu nk'abakire nk'abo. Abagaga abana cyane. Yego da. Ihangane. Chéri, nta kibazo. Ubundi none se ko ari wowe wanje? Ubundi se nakubuza? Reba amazi meza. Amazi, chéri, uba wantembereje, ntabwo uba utagize rwose. Oh, niyo Boneri Comedy, uturabakunda, muri ab'agaciro. Umukire nkawe yanywa ibyo bintu? Oye, oye. Tugiye kunywa izifunze. Oya, ni bibi, tugiye kunywa izifunze, nta mpamvu yo kunywa amazi iki. Ntose ko amazi ganje uri kuganyaka? Oya, tugomba kunywa izifunze, chéri. Izifunze? Izifunze. Urangije kuzishyura fagitire? None se wanjye ko ufite amafaranga? Kabwera bwere karindagire, nahingize ngo ni ibindi. Uzi icyo amacupa gafunze gari kubikora? Bari gukora ibiki se? Cyo kimbwire. Ngo bari kuyirongoza ngo amazi se. Harogogwa n'amashitani 40. Ubwo si byo babikuye hehe? Ariko chéri, wajya ureka ibintu nk'ibi. Njye nkubwire, none se wasohokanye utari bungurire? Ntasi ko niba nagusohokanye, nagusohokanye kwishyura. Ugomba kuba wakodesheje, ko byaba byitaga ibiki? Njyewe nagusohokanye kuba nishyura umusari, ubundi ibindi ntitubivugane, no kukwereka ku Gisenyi. Si byo wahoraga urambaze ngo rero ibyo bintu utaje bizana, naye kukwereka ku Gisenyi ko ni amazi meza, niko natwe twayihagera. Waje kunyereka Tugiye Igisenyi? kuhagera. Gisenyi nari nkubwiye, aha narahageze, nahagiranye n'abandi basheri banjye bakomeye bakuruta. Wetin be this? Wetin be? Uri bungurire ngo ntabwo uri bunsohokane. Ye. Ibyo ntabwo byavamo. Habagaho n'igitanda. Bayitaga amaroji. Mu maroji ugomba kuba wakodesheje neza, ugomba kugerayo nkoga nkaruhuka. Turi hano gukunda gusezera, turagenda dushimye no mu rugendo. Isi yacu ni ubutaka ndakuramya, ni twebwe, nje ntacyo bihindura. Oh, ni igihe cyo kugenderera. Iyo uri mwiza ni wowe dushaka, ibitekerezo biragukumira. Kandi ntugukeneye. Kanze twumvikane utwo duceri. Yego, tukwishyure. Nyirabusimba. Ramacana. Ibishimbo mubisize ko niko namwikorera ibishogoshogo gusa, ibishimbo mubisize. Tubisize sije kubyera, ubona kubyera turazana ibishimbo n'ibishogoshogo ako hari maze nawe utuzi. Wetin be this? Wetin be Ibigoryi we, ubu Ikigoryi ni wowe, narabyaye cyangwa? Mbonyemo ikigoryi. Ubu si ibishogoshogo iyo mubisigaye mukazana ibishimbo. Twe turacana iziki ariko mubaze. Muracana se yako kabi kanyu? Ariko mubazemo ibishimbo n'ibishogoshogo iyo bifite akamaro, si ibi ibishogoshogo si biba birara gusa, ko turarara kuki mureke uyu nguyu ibishimbo natwe birara. Ubwo muzanye uburiri mwibagirwa ibishimbo. Ariko mana yanjye koko, ubu muzanye ibishogoshogo, ibishimbo mubisizeyo, ni murarangije. Ubu se murarya iki? Murarya iki? Murarya iki? Nushaka nyine wibayure, turarya iki none? Ariko nakubyaka ntawumva ndikubyaye ibishimbo n'ibishogoshogo iyo bifite akamaro ni ibihe? Si Ni ibishimbo, ibishogoshogo mwe muzaza kubizana ejo, cyangwa umwe akikorera ibishyimbo, undi akikorera. Ariko ntabwo uzi ukuntu ibi bintu biremeye. Ibishogoshogo. Wowe sinzi iby'ubwenge bwawe bushingiye ibintu uzi ukuntu biremeye, ubwo wari urimo ukabareba abagabo bari gukora kuri za nyashi iyo uje se ubu ngubu iyo uje. Ubwo si mwabaginga mwe, mwabasanze mwe, mwabigoryi mwe, mumbonye muri kabare. Bisanze ni wewe n'ahantu rero tugusize. Ndavuze ngo nonaha mutura ko kazire kanyu, muhita muja kunzanira ibishyimbo, cyangwa murabe iyo muja kurara. Ariko byihoremo, tujyanye icyo turarara nimba nibyanga turafata saro ibyumba bibiri byaga hepfo n'ibindi bibiri tutayigabana ariyo wayiyubatse ibyo ngibyo, ibyo nibyo Njye dushaka. Ndavuze ngo nta muranyinjirira mu nzu, muture aho ngaho muje kunzanira ibishyimbo. Iki nakubajije, ibishogoshogo n'ibishyimbo bifite akamaro si ibihe? Si ibishogoshogo. Wetin be this? Wetin be Ibikwa nk'iby'akajoko ubu turahora mu bagabo, reka tubuzikuraho. Wetin be this? Wetin be Ntabwo byashoboka muri iki gihe, muri iki gihe ntabwo wasenga muri bushyireho ubundi birangiye.